bampindure umuntu usanzwe insina ngufi ninde kwipimyeho insina ngufi yo kwirirwa baganira uriya mupeti wamuretse twubahane ninde waguye mu ntambwe wamuretse kwere Regis na equipe ye sibyo twubahane nta nama nkeneye zo kuri radio ufite nimero yanjye sibyo uranzi ntiwampamagaye ngo ndeke kukwita sibyo urangira inama zo kuri radio ziki je nta nama nkeneye zo kuri radio mu bupfura iyo ushaka kugira umuntu inama sibyo uramuhamagara sibyo ariko ntago ushobora gufuringa abantu ngo wumvisha abantu kuri mu ngira inama kuri radio sibyo ashaka kuvuga ati iyi nama niba koko ari umutima mwiza yabanje kugira inama yabanje kuvuga ngo mwatandukanye nabi ashobora ati nsimwisanzuye Karenzi oya uri umunyamakuru wa mbere mu Rwanda n'abanyarwanda barabizi hari ibintu ushobora gukora inkuru ukayibonaho ko rwose akeneye attention mbabara abantu bima attention oya reka ibyo mvuga ndabizi sibyo jewe nta nama nkeneye zo kuri radio kunyangisha abantu ibindi reka dukomeye iki kiganiro keretse ahubwo niba ushaka kunyangisha abantu sibyo unyigisha inkuru ngomba gutangaza n'inkuru ntagomba gutangaza n'abasaza banshyigikiye mu mvugo numva zimeze nko kumpa ruswa Regis arabizi natimuye imyaka amaze muri uyu mwuga bazashaka umuntu wari we wese wamaye ruswa muri uyu mupira bavuga bati dore kanaka yo guhaye ruswa turamuzi mu myaka 17 maze muri uyu mupira mfite uburenganzira bwo kwemera ibyo nemera sibyo nkanabishyigikira uko mbishaka nawe ufite uburenganzira bwo kwemera uko wemera ni nayo mpamvu ngo Regis inshuro imwe nawe Karenzi nyine yes burandi kazungu kuko hari ibyo abantu banziho niba babo kazungu aricyo bahita bamunamo iyo uvuze Karenzi hari ishusho bahita babonamo mu Regis aranzi bihagije nawe yatangiye kubivuga nuko byintroduce urabyo sibyo marerezima akabivuga ukundi kandi nkana sibyo Regis inshuro imwe twahuye ndi kumwe n'abari abagabo bo muri Real arayizi Rikara ntago waruhari nari mpari ngewe hari inshuro nimwe ibyabaye arabizi nari mpari ngewe ruswa ngewe amafaranga ukungura ngewe ntago bibaho ntago ibyo bimbaho ariko waravuze ko ibintu tazabivugaho nanjye nicyo oya kazo kuko hari ibintu ikintu cyitwa image ikintu gikomeye nanjye ndabyemera na Karenzi babarira image nubaha abantu nta muntu nje mvuga abantu sibyo mvuga amakuru simvuga abanyamakuru bagenzi banjye simbavuga ntabwo ari ibyo ntabwo sibyo mvuga amakuru ibyo nemera nkabivuga niba natangaje forfait mfite impamvu zanjye nza amategeko sibyo ubundi amategeko ni standing order ntabwo ari ikintu ugoragoza iyo ahandi bari professionnel iyo ikintu kibaye ari igiteza mpaga ubwo ni mpaga ntabwo wazamo ngo ibiganiro ngo urabona turaza kubigarukaho wenda niba genda umunyamakuru nkabanzi mpuzi itegeko n'icyabaye nkatangaza ko iyi ari mpaga sibyo izindi manevre ziba nyuma je ntabwo zizawe ikindi kanongeraho umuntu utarakurikiye sibyo kanongeraho umuntu utarakurikiye Karenzi ari mu bashyizeho iri tegeko yes byari muri Bugesera ni nama yavuze ngo twanze ibintu umuntu wese yakora yes umuntu yasinya generator match kazasubirwamo Karenzi yanze ibintu byo byose bakora itegeko umuntu wese yakora naravuze ngo niyo mpamvu bavuze ngo bajya kuryemeza ni ikintu kidasanzwe naravuze ngo gushyigikira cyangwa kuvuga ibyo nemera ni uburenganzira bwanjye nk'undi wese uwabifata ko ari ruswa ko byagize ibyo nabyo ni uburenganzira bwe ibyo nta nicyo bitwara ariko kubona abagenzi banjye b'abanyamakuru aribo bakora ikiganiro cyo kumvisha abantu ko ibyanjye bizaba nka bya bindi bya nyiraho ku ibyanjye bizagenda gutya abantu baza n'uyu munsi abakunzi bacu batandukanye ku isi n'abandi bajoining hari groupe Baxel bafite y'aba diaspora barimo bariyegeranya barashaka kuza kuremera bacitse ku icumu mu izina rya SKF abantu baradukunda kandi ibyo ntibizahinduka so kunyigisha uburyo abantu bazamvaho sibyo n'abazankunda ni nko wa muntu ngo wanditse igitabo cy'uko umuntu akwiye kuva mu bukene sibyo akaba ari inza asaza ari umukene wowe wanditse igitabo
wigisha abantu uko bakwiye kuva mu bukene urinda usaza uri umukene n'ubwabyo kucyandika uri umukene iki gitabo Sibyo? kikumariye kandi ukandika igitabo cy'uko abantu bava mu bukene Oya. Iyo message Cyandi- yaremereye. cyandikwa n'uwabuvuyemo si yes akabereka message inzira yanyuzemo Eh. akabereka ofete genda donc hari igihe Wowe. niba numva neza ariko tuba turi gutanga inama pozisiyo turimo atari yo nziza yo gutanga inama ntabwo ari byo mfite 4,200 live ufite 120 no kukuvugaho mba nkuremeye urangira inama yo gukundwa Mba nkuremeye, nta no kunyanga superstar. n'abazanyanga Eh. ni nk'uko resitora yanjye yaba yuzuye duturanye abantu baje kurya iwawe nta muntu urimo ukaza kumbwira uburyo muri resitora yanjye nkwiye kubikora uteka neza nateka neza sibyo kandi urudi resitora yanjye yuzuye abakiriya iyawe nta mukiriya urimo urimo uranyigisha uko nkwiye guteka no silivupure ntabwo kuba tutavuga ari uko tutafite ibyo tuvuga ni ukubahana Icyarakaje abantu twubahane cyasembuye karenze abantu twubahane sibyo ntabwo nabura icyo mvuga kuri regisi ntabwo nabura icyo mvuga kuri tayifa n'abandi ariko niba ngerageje kubaha abantu nkavuga siporo nkavuga amakuru sibyo abantu nabo babyubahe ntabwo umunyamakuru si inkuru kuri jyewe nta nubwo nanjye nkwiye kuba inkuru ku wundi muntu ndetse niba ufite ikindi kibazo tuhaganira turi abagabo kandi uti ngo ufiteho ikibazo kimeze gitya sibyo ariko mukabiganira twubahane niba abasaza ndabashyigikiye 100% Ariko waranabivuze. ibyo simbi ntibirimo Nunabyicuza. abantu banabyumve neza abantu babyumve neza Nunabyicuza. n'uyu munsi ufashe apera ukayambura abasirikare nabirwanya uyu munsi ufashe polisi ukayambura abapolisi nabirwanya nkuko narwanyije gufata reyo ukayambura abareyo icyo ntago rwose ibindi imiyoborere byagenda nabinenga cyangwa nk'ibi nkabishima ariko sinzashyigikira iki kugira ngo hagire ubyishimira ariko ntuzazira abasaza ariko se ntuzazira komite y'abasaza ngo komite yashyizeho ubundi hari igisebo komite ya karenzi buretse hari igisebo na kimwe nabivugiye aha kombirika aravuze ari kureba imibare nabivugiye aha ndi very proud sibyo nabivugiye ko ndi proud kandi nabyijeje abakunzi ba reyo bariya basaza abo bita abasaza nubwo bose atari bo ariko reka tubyite gutyo nta kibazo simvugo aba barwanyi aba bayoboye reyo bazahatana kugeza nta gihe bazaba muri reyo idahatana ubundi ubusaza ni imvugo kenshi iza mu cyubahiro ya respect cyane ubundi yes nta gihe bazabaho badahatanira igikombe ibyo ni garanti mu maraso yabo ni uguhatana mu maraso yabo ni uguhatana kandi igihe nibyo nkunda abantu bahatana ariko wiyakira ngo urabona rega ngo aperi ngo bararangiye ngo aperi yabagiye imbere nawe ejo bazajya imbere nawe yongere bajya imbere nawe ejo bajya imbere kugeza ku munsi wa nyuma w'igikombe si nyuma y'imyaka tubona aperi na reyo imwe yavuye indi yagiyeho rwose sinzira abo nemera ni nk'uko ntawe ndaziza ibyo yemera abantu twubahane dukora akazi ibyo ntibyumvikana ni akari gaciyemo reka twigire ingoma ariko dushimira verve